makumyabiri na kane Zaburi y'ijana na makumyabiri na kane tuhere ku murongo wa mbere hari ijambo rivuze mwageze Zaburi y'ijana na makumyabiri na kane tuhere ku murongo wa mbere noneho mwarimu Prenari aradusomera mu gitabo cya Ezekiyeli ibice 36 15 karani somanga hari ijambo rivuze ngo iyaba Uwiteka atari we wabaye mu ruhande rwacu aba ariko Abisirayeli bavuga none iya Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu ubwo abantu baduhagurukiraga tuba twagize gute Nakiri jambo ry'Imana soma iryo jambo Ezekiyeli kangahe Ezekiyeli 36:45 Sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka habe no gukozwa n'isoni na Ubugingo bwawe isuri bari za gutegeka
yaramutebanye ariko uwiteka arazagira gute arahaba haleluya abantu bumva yuko imana yahabaye bakumva imana yarahabaye mu kwambara imana yarahabaye mu kwa kabiri imana yarahabaye mu kwa gatatu imana igira gute irahaba mu kwa kane imana igira gute irahaba mu kwa gatanu igira gute irahaba mu kwa gatandatu irahaba mu kwa karindwi igira gute irahaba mu kwa munani igira gute irahaba mu kwa cyenda irahaba haleluya mu kwa cumi igira gute irahaba mu kwa cumi na kumwe ubwira mugeze mu irahabaye biti byawe Felas elas shole eboni agra ayo man reka dusenge yeah witeka turabaye mu ruhande rw'abagabo rahanga ababisha baba ramize bunguri haleluya amen imana ishimwe hanyuma turishimye kare turanezerewe ku bw'uyu munsi imana yari ibizi byari muri gahunda yayo niyo mpamvu uyu munsi duteranyijwe no kuyishima tuyiririmbira tuyiramya tuvuga imirimo itangaza Uwiteka agize gute haleluya kandi dushubije amaso inyuma nkuko umbanjeje abivuze urasanga hari ibyo Imana agiye ikora dushubije amaso inyuma urasanga Imana yaraturengeye Imana ishimwe uyu munsi kina mugenzi g'Imana yari uzi mukanya imvura tuboni ishatse kuba nyinshi nabwiye Imana none se uyu munsi konzi ko wari uzi iyi mvura bimeze bite ariko kuko Imana itagitungurwa yari ibizi yari ziko dukeneye n'imvura kandi ziko turumva n'ijambo ry'Imana Imana ishimwe kandi nsengera iki giterane hari amakuru Imana yampaye byari ngombwa ko duhura uyu munsi ninongiye kubabwira kandi Imana ihimbazwe kuko umwuka wera araha hantu bya mugenzi we ngo araha hantu iyi zaburi uyu mukozi w'Imana asomye nayo ndimo ndabwira mwarimu nti Imana iraha hantu iyi zaburi 124 niyo numvaga turi buganireho ariko turayiganiraho bwira mugenzi ngo turayiganiraho ntabwo ndi buhindure icyigisho nta nubwo ndi buhindure gahunda ni Uwiteka haleluya gahunda ni iki gahunda ni Uwiteka hanyuma nsenga Imana nagiye kubona mbona ngo ngeze ahangaha muri iki giterane noneho nari nagera aha ngo ngiye kubona mbona ninjiye mu rugo Imana izi ko mu nzu y'Imana ari mu rugo Imana ishimwe ni mu rugo mbona ninjiye mu rugo ndangije kwinjiramo nsangamo abana maze gusangamo abana ariko abo bana nsanga ntibafite se nsanga ntibafite nyina nsanze badafite nyina na se mbona abana barakuze abana bafite nta kibazo bagize gute ntacyo bafite Imana irangije imijambo rikomeye ariryo tugiye kubanza gusoma Zaburi ya 78 ku murongo wa 7 Zaburi ya 78
Zaburi ya 68 numurongo wa 7. Hari jambo rifuze ngo Imana ibesha mu mazu abadafite shinge na rugero, ibohora imbohe ikaze akugubwa neza, ariko abagome bakaba mu gihugu kigize gute gikakaye. Ongera urambure Matayo ibice 4. Matayo ibice 4 turasoma umurongo wa 4. Hari ijambo rivuze ngo aramusubiza ati handitswe ngo umuntu natungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Mumvugire ngo amena. Amen. Dusozereze muri Zaburi ya 29 umurongo wa 4 tugeze ku 9. Zaburi ya 24 29 umurongo wa 4 tugeze ku murongo w'9. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ariko nari ndambuye 29 umurongo wa 4. Ijwi ry'Uwiteka rifite imbaraga, ijwi ry'Uwiteka ryuzuye igitinyiro, ijwi ry'Uwiteka rimenagura imyerezi, Uwiteka amena imyerezi y'i Lebanoni ayikinisha nk'inyana. Lebanoni ni Siyoni akinisha nk'inyana y'imbogo. Ijwi ry'Uwiteka rishwaza ibirimi by'umuriro, ijwi ry'Uwiteka rihindisha ubutayu umushyitsi, Uwiteka ahindisha umushyitsi ubutayu bw'i Kadeshi, ijwi ry'Uwiteka rimena riramburuza impara kandi rikokora amashyamba, kandi mu rusengero rwe byose biravuga biti icyubahiro kibike kibe icyawe. Amen. Imana ibahe umugisha. Hanyuma intego y'ijambo rero mfite uyu munsi iravuga ngo Imana ibeshaho. Imana igira gute? Imana ibeshaho. Anga dusomye tubanza nijambo tubwiye ngo ni Imana ibesha mu mazu abadafite shinge na rugero. Ni Imana ibesha mu mazu abadafite uko bagira gute uko bagenza, kubera ko Imana yacu Imana ibesha. Iyi Zaburi ya 24 yavuze ngo iyaba Uwiteka atari obaye mu ruhande rwacu ngo bari kabisere bagira gute bavuga none ngo maze aba yaraturengeye isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu. Umurongo wa 3 uravuga ngo ariko Uwiteka ahimbazwe. Haleluya, haleluya. Utaradutanze ku muhigo w'amenyo ya hari ibintu byaduhize, hari ibintu byatumye mbese byatwirukankanye, ariko Uwiteka aratwimana. Bwira mugenzi ngo aratwimana.
imana ibeshaho imana igira gute ibeshaho nujya kureba urasanga yima ariyo yakureze iragukuza imiryango itari kugukuza icudi zatari kugukuza ariko imana irangije kubeshaho haleluya irangije igira gute ikubeshaho Imana ibeshaho Imana ibeshaho Imana we Imana ibeshaho Imana ibeshaho Ntabwo umuntu atungwa n'ibintu byose ahubwo umuntu ashobora gutungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana Imana ipfa kuba yavuganye na Imana izakubesha Hari igihe abantu bavuga bati turabona uriya muntu ibyo birangiye turabona na buzima ashigaje turabona na cyerekezo ashigaje ariko reka nkubwirira ijambo rivuga ngo upfa kuba warumvishije ijwi ry'Imana upfa kuba warumvishije iyi Imana ivugana na ijambo ravuze ngo ijwi ry'Uwiteka rikokora amashamba rimenagura imyerezi y'i Lebanoni ijwi ry'Uwiteka riramburuza impara bwira mugenzi wanjye ijwi ry'Uwiteka rizishakira inzira rizishakira inzira rizishakira igitambo upfa kuba warumvishije ijwi ry'Imana Imana igira gute Imana ibesha Ibeshaho abantu badafite shinge naruge bakaba mu mazu kandi amazu akomeye ariko kuko Imana twizeye ibeshaho yarangize katubeshaho mumvugire ngame hari igihe cyageze reka mbabwire ukuri Imana ibesha hari igihe cyageze wenda ntimwari mubizi nibwo nkavuze ariko bose warabizi Imana yatuvanye kure noneho mera hirya ndakataho ndagurisha ndavuga inti ubu ngiye kureba ukuntu nakwikura mu kibazo Ndongera nakata munsi y'urugo ndongera nkataho ndongera njya hirya ndongera nkataho abantu batari korona ahubwo ageze munsi y'urugo ibye byarangiye ariko iyi Imana ibashaho haleluya bareke bakuvuge baguteho igihe Imana nibihindura bazahita bumigwa burya nta kigeragezo kitagira iherezo iyo ukitwaye moneza kigusiguhagaze uracugukanagurwa ukajya ku rufatiro ukagisohoka moneza na mugayo ukuriho burya nta kigeragezo kitagira iherezo iyo ukitwaye moneza kigusiguhagaze uracurwukanagurwa ukaja ku rufatiro ukagisohokamo neza na mugayo ukuriho ariko Imana ibeshaho cyangwa ntibeshaho Imana ibeshaho n'abadafite amasambi babeshaho n'abadafite koruti babeshaho muvugira ngo amena abadafite shinge na rugero twabonye gako abadafite batwiteho twabonye batwiteho manishi none abantu bakavuga batariko turabona birangiye ariko najya gusenga nkumva ijwi ry'Uwiteka upfa kuba warumvishije ijwi ry'Imana dusenga upfa kuba warumvishije ijwi ry'Imana tugira gute Shishwe ariko niba warumvishijwe iryi Imana umva ntugira ubwo bwira mugenze ngo ntugira ubwo Imana igira gute ibeshaho
ubundi se ko nta no warufite wari kugushakira akazi nuko wari warize karuka y'Imana ibesha wari kugakura hehe y'Imana iragije kubera kare Imana ibeshaho Imana yareze zipfubye zirakura Imana irarabadafite shinge na rugero abatari bafite agasuri bahagasura abatari bazi useme vuge ngutse abatari bazi kwambara neza bambara neza ariko umva baririmbye Imana ibeshaho cyangwa ntibesha abatari bazi kwambara neza waradusize uduhicyubahiro cyawe mana wangiriye neza mana ntanje ndagushimye ayiwe ntabwo wandemanya amahembe cyangwa ngo ndemane umurizo wandemye mu ishusho yawe mana tega amatwi ngushimire Shaho. No jamuri zaburi ya mirongo irindwi. Urasoma umurongo wa kabiri. Ukomeza mu mirongo yo hepfo. Dawidi yazivuye muri jambo rikomeye. Aravuga ngo Uwiteka. Ngutebuka narare. Ngutebuka ndengere. Ngo nuko ndabona abanzi banjye bamagurukiye. Ngariko ngo basubizwe inyuma. Ngabambwira bati aha. Aha. Basubizwe nyuma ku bwisoniza haravuga ati Uwiteka utebuke unabare nuragize unkuraho ikintu kitwa iki igisuzuguriro uwitwa Sawuli yari amumereye nabi amuhagurukiye amumereye nabi ariko aravuga ati Uwiteka ubanga ukutebuke untabare Zaburi y'ijana makumyabiri na kane twamaze gusoma ahangaha bari bamaze kuva noneho kugera mu mashimwe baravuga bati yaba Uwiteka atari wabaye mu ruhande rwacu atari wabaye mu ruhande ariko ubundi Imana itaba mu ruhande rwawe ako gasura kuba ugafite Imana itaba mu ruhande rwawe ubundi reba nawe ukuntu ukeneye kuri kw'Imana reba nawe ukuntu umeze Imana ibeshaho ndafashijwe Imana yacu ibeshaho haleluya Imana igira gute dore ubuzima no kuba muri Yesu yawe dore ubuzima no kuba muri Yesu curanga we dore ubuzima no kuba muri Yesu dore ubuzima no kuba muri Yesu no kuba muri Yesu no kuba muri Yesu Manishi Deka nkubwire aho data na mama batabaye Imana yarahabaye gira gute iraturengera haleluya kira mugenze ngo yarahakubereye uzukuru murimbye yarimbye aravuga ngo ejo hashize nabonye gukora kw'Imana nimunsi nabwo nabonye ibitangaza byihoraho ayiwe ejo hashize nabonye gukora kw'Imana uyu munsi nabwo
Nabonye ibitangaza. Ejo hashize wabonye gukora kw'Imana. Ni Imana yakubeshesheho. Reka nkubwire ikimenyetso. Ubwa mbere warashoye urahomba. Ubwa kabiri urashora urahomba biranga. Ubwa gatatu nabwo urashora biranga. Ku nshuro ya kane nibwo Imana yakugarutseho. Kandi ubwo nyirako yagatoye kugira ngo umve kuntu Imana ibeshaho. Imana yakigira gute ibeshaho? Yarongera araririmba aravuga ngo intambara urwana urwana none ibwo buhamya bwewe bwejo intambara we intambara urwana none ibwo buhamya bwawe bwe amarira urira urira none ibwo buhamya bwawe bwejo Imana ibesha. Imana igira gute? Abantu batazi ko Imana ibesha nibo bayivuga nabi. Abantu batazi ko Imana yakikora nibo bagenda bayivuga nabi. Ariko reka nkubwire, mubagire inama barekera. Imana iri muri twebwe. Haleluya. Abayivuga nabi bayibeshya, mubagire inama. Bagira gute? Intambara urwana urwana none nibwo buhamya bwawe bwejo. Kugeragezwa ntabwo ari icyaha. Ntabwo ari iki? Komeza urwane. Kandi reka nkubwire, uyu munsi turabonana none gukora kw'iki kw'Imana. Turabona ineza y'iki y'Imana. Ni Imana ibesha mu mazu. Ni Imana itanga icyerekezo. Ni Imana itanga gahunda. Ni Imana itagira ahantu igarukira. Imana ishi. Ni Imana ibeshaho. Ni Imana itanga ubuzima. Ubwo se niba ari Imana ibeshaho uracyafite ikibazo cy'uburwayi? Ubwo se niba ari Imana ibeshaho uracyafite ikibazo cy'imibereho? No muri COVID twabayeho. Ariko Imana ibeshaho cyangwa ntibeshaho? Kira mugeze ngo tuzakomeza tubeho. Ya Mana yakoraga cya gihe na n'uyu munsi iracyakora. Iyaranye nawe na n'uyu icyo gihe na n'uyu munsi iracyahari. Ntaho yagira cyagize gute? Hayiwe ntaho yagiye iracyahari. Mubivuge ntaho yagiye iracyahari. Iyi Mana ntaho yagiye iracyahari. Irashoboye ntaho yagiye iracyahari. Mubihamye ntaho yagiye iracyahari. Herutse kubona Imana. Muvuge ngo yemwe yongere igaruke. Merutse kubona Imana. Herutse kubona Imana. Sawa. Herutse kubona Imana. Ayiwe merutse kubona Imana. Yewe merutse kubona Imana. Uyu munsi yongere igaruke. Areru. Tugiye gusenga Imana. Imana yongere igire gute? Igaruke. Kuko Imana niyibeshaho. Imana yarakwimanye. Bwira mugenzi ngo yarakwimanye. Yarakwimanye. Kandi iragije kuko Imana ikubeshaho. None uyu munsi urimo uraririmba, urimo urashima, urimo uravuga Imana. Imana ihimbazwe. Iyaba Uwiteka atababaye mu ruhande rwacu, abari ku uyu munsi abayagitega muvuga, abari ko n'abanyaruri muvuga, abantu baratumize bunguri baraduhagurukiye. Umva nge barampagurukiye batuva ko musenga.
ariko niba kubwira ngo ko turabona ngo bitacayuka uje ubabwira uti imana ibirimo uje ubabwira uti iri mu kazi ibindi nibigira gute nibikure uje ubabwira uti iri mu kazi bashinzwe kumenya ibyawe babwire ko iri mu kazi ko tubona wabari gitenge kimwe ibirimo ko tubona bidacayuka iri mu kazi iraje bigenze neza iraje bigenze neza ihindura ibyanze guhindu imana ihindura ibyanze guhindu kuma mu kazi ihindura ibyanze guhindu komera ihindura ibyanze guhindu alero ushaka kubona imana nanone bundi bushyashya imana igahindura amateka ya hari ibyo ubona byanze guhinduka hari ibyo ubona bidasobanuka uyu munsi imana ibeshaho kandi muri iteraniro imana ikiza uburwayi imana ihindura ibyanze kugira gute guhinduka niba ushaka ineza y'imana ugashaka ko nawe imana yongera igahindura byanze guhinduka muri iteraniro ugataha uvuga imana ugataha nawe wumva urerekana 32 haguru kubwire Yesu uti nage nashaka kuhindura ibyanze ayewe merutse kubona imana iye merutse kubona imana yewe merutse kubona imana kakanya merutse kubona imana imana ikiza uburwaye imana tanga umwuka wera iye yongera igaruke muri korari yongera igaruke mu rusengero yongera igaruke hehe yongera igaruke kigiterane yongera igaruke areru imana igira gute imana muvuga ngo imana ibeshaho haleluya vuga ngo irongeye tubeshejeho cyano kuri ku Imana irongeye tubeshejeho ni Imana itanga umugisha mu mugi no mu cyaro ntagirobanura ayiwe yikomera amashyi y'Imana ariko ni Imana itanga umugisha mu mugi no hehe no mu cyaro hari ibindi Imana itagira gute idashaka ngo ntago izongera ngishaka kumva ngo bazongera bagusuzugura ngo n'abandi bongera oya kora mugenzi we ngira byanze imana ishimwe hanyuma reka nsabe pasiteri aze yigire hafi adufashe gusenga ariko nawe wasanze imana ibeshaho cyangwa ntibeshaho usanze se tuzabaho kubera ko dufite amafaranga usanze tuzabaho se kubera ko twize usanze tuzabaho se kubera ko dufite korutanyije imana ibeshaho imana ibeshaho reka mbabwire imana yishyura amadeni imana itanga minerevare imana ibeshaho imana itanga icyerekezo imana ikiza uburwayi imana itanga imana nawumva imana ibeshaho ndafashijwe imana ibeshaho kaduhindura abasirimu tutari abasirimu ikaduha icyerekezo nacyo twari dufite ikaduha ijambo nacyo twagiraga ikaduha agaciro nako twagiraga ni umugabo wapfakaza akaba imana ishimwe pasesengera kwa mana turagushimiye turaguhimbaje uri imana iriho uri imana yahozeho nta yindi imana iriho itari wowe turagushimiye kare watangiye kandi ni wowe uzaheruka ni wowe Imana ibeshaho ni wowe Imana irema ibitariho bikabaho ni wowe Imana yabwiye Yeremiya ko wamumenye utaramurema mu nda ya mama we ataraba urusoro uri Imana nyamana
turagushimiye umugoroba kukuri imana ituzi uri imana uzi imyaka tuzarama turi muri ubuzima kandi uri imana itugaburira ni wowe mana utwambika ni wowe utubeshaho ni wowe uturinda amajyana maza ni wowe uturamirayo tugiye gutsikira ni wowe uba mu ruhande rwacu katugirira neza ni wowe urinda abana bacu ni wowe urinda imiryango yacu nta yindi mana itari wowe turagushimiye mana kari wowe uganiriye n'iri teraniro kuri uno mugoroba kandi turagushimiye amagambo meza uganirije iri teraniro akoze ku mitima yacu akongera kuturema mu ibyiringiro akongera kuturema bundi bushya nyamara mwami hari abari bagiye kure hari abari bihebye bibaza uko bazabaho bibaza ejo hazaza turagushimiye kongeye kuturema mu ibyiringiro by'ejo hazaza turagushimiye mana turagushimiye kuko imana ituzi kandi uzi ibibazo byacu uzi ingorane zacu uzi ibyo tunyuramo uzi ibyo turwana nabyo ibyo byose urabizi turagushimiye ko byose ushyizeho iherezo urakoze mana tanga umugisha muri iteraniro kandi buri muntu wese yongera asubira n'ibyiringiro kandi atanga ibyiringiro by'ukuri imana ibeshaho by'ukuri imana irema ibitariho bikabaho kukuri imana ifasha abadafite shinge na rugero bakabaho kukuri imana ikura umukene mu mukungugu ukamuzamura ukamwicazanya n'ibikomangoma uri imana nyamana turagushimiye iteraniro ryose turagushimiye kutugiriye neza kukomeje imitima yacu kuturemwe mu ibyiringiro mana urakoze turagushimiye tugukomeye amashyi icyubahiro ni icyawe mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen.